byo Yesu yanduhuye. Icyambere kingo gikomeye ndibuka nkumva nti amina, yanduhuye kuvumba. Niba hari umuntu wari ufite akaga umuvumba, muzi kuvumba n'ukuvumba, nari umuvumba umuvumbi. Umusumwe rero mama arambwira ati hari akarimo uramfasha uyu munsi, ati turazinduka tugende. Ntindagiye rero ndagusize. Ngigera ku irembo iwacu ku muryango, nambutse mu nzu, ngeze ku muryango ku muhanda, ngura n'inzoga ibindi bitatu, abantu bikora ibindi bitatu by'inzoga. Baba we subira ndi kwiruka, isuka nterera mu mfuruka, aho twitaga mu mfuruka. Ati mwana we, ati ntindaje ntabwo urantangaya. Izigiye hirya hangiye kuzikuzi ndazinyoye to, izizo ndirwo nzinyoye. Kera nigeze kwakira agakecuru kananiwe. Kera hari abakecuru barwaraga umugongo, afite akabando, noneho inkwi arazikorera, noneho kuko abuzukuru be baramunaniye. Umva nari ndi kigande, ariko musi nagize agatima k'impuhwe. Burya rero ngo n'inyamaswa zigiraga agatima k'impuhwe. Hari umuntu wambwiye ngo imbogo yisha abantu, irabasarana, igeze aho isanga agahinja ngo kari kwigaragura aho nyina yagataye ariyirukira, igeze aho ikaryama iruhande. Ahubwo abantu batinya kugatabara kuko imboga igenje itera. Yararebye isanga abantu birutse, ikaryama iruhande. Iyi ngi yabonye agahinja igira impuhwe nayo. Nanje ntari mfite imibereho irengeje aho ngaho, ariko uwo munsi ngira akantu kagahuhwe. Agahuhwe nagapuhwe. Rero na vuza agahuhwe, undavuga agapuhwe. Kambisekereze mbangiza agahuhwe gakeya, ngira impuhwe nke cyane, maze numva karaja ko kanduka impuhwe. Aka gakecuru karapfuye rwose. Nuko hirwa ndagasuhuza, sindirirwa ndagasuhuza, kari gukukuza n'ikibando, nibikwi byaguye ku mugongo, umugongo wahetamye. Ndaterura shira hejuru, agakecuru kumva byahavuye. Are ntikurikira mukecuru, arandeba nguraho yewe mwa, nobona ngo aho umwana agakecuru karegutse. Are Yesu afite abantu barushe, baremerewe, bahetamye imigongo, ibyaha byaduhetamishije imigongo. Mwese munsanyemo ndabagenzande, ndabaruhura, mwemere kuba bagaragu banje, munyigireho kuko ndi umugwaneza kandi noroheje mu mutima. Umva iryo jambo, kuko ndi umugwaneza. Umva iryo jambo, nta wundi wari wabivuga keretse umusazi, niwe wapfa kubivuga. Kuko ndi umugwaneza kandi noroheje mu mutima. Ijambo rije rinezeza cyane, namwe muziyumva. Harya ngo iki? Ariko rero shiraho rirasomo ngusomere wumve, rirasomo rishireho wumve. Mwese abarushe ngo iki, mwemera ko bagaragu banje ngo iki. Ikibaho cyawe ni gitoya rero, ikibaho cyawe ni gitoya. Reka nze nturukeje undi gusoma. Shiraho 28. Mwese abarushe n'abaremerewe nimuze munsange ndabaruhura. Point. Iryo ni sezerano. Kabiri, mwemereye kuba bagaragu banje, munyigireho kuko ndi umugwaneza kandi noroheje mu mutima. Namwe nabande, namwe muzabona uburuhukiro hehe? Mu mitima yanyu. Muzabona uburuhukiro hehe? Mu mitima yanyu. Muzabwumva uburuhukiro, muzabubona, uzaruhuka mu mutima, uzumva uruhutse. Niba hari abantu, reka mbabwire bene data, nararuhutse rwose pe, nararuhutse neza. Aho ye baba we, hari igihe mbyibuka nkavuga nti mwami, nubwo ntari nagera ku rugero ushaka, ariko aho ngeza ziyo maze n'umwana w'umunyarwanda, ziyo maze
reka nkubwire, ntabwo nari nzi ubuzima bwanje icyerekezo cyabwo. Maze kwangirika mu ishuri, baramaze kunyita igihunga musoro ku ishuri, maze kwiyumvamo ko ndi igihunga musoro, bisobanura ko nagiriye ubwanwa ku ishuri, maze kwanduranya na mwarimu, nzana gitabi ku ishuri, mwarimu yamvugisha nti mwarimu ndashaka kukumenyesha n'ikindi, uzi ikintu nakuzaniye agatabi. Ntabwo nagishoboye kuba umunyeshuri, ubuzima burananirana, bakanyirukana, abana bakagira ingorane baje ku ishuri, bakansubizayo kubwo kugirira neza abanyeshuri. Maitre principal w'ikigo angira umuntu herekeza abana bagiye kuzana ibyangombwa kuri inspection, bumutware w'inzererezi z'abana. Nategeka akabana guca imisigati, bakagenda bayikoreye, nkagenda ndayirira ku bitugu byabo. Kandi abana banduraga imisigati iryoshe. Imisigati murayizi se? Buri mwana yanduraga umusigati uryoshye akawuzana ngo ntazamukubita, akaja kuwushaka mu masaka naga mu bigori akawuzana, ati ndawuzanye, ati ndawuzanye. Wawumvise neza? Nduhereza naka. Hari umwana wikoreraga imisigati, kagenda ndaryaho ndashikira, ubwana ndabuha ibice bisigaye byane bigombye nko kuma, biri hejuru nkanka ry'imisigati isobanutse. Iyo mibereho maze kuva mu ishuri banyirukanye burundu, niyo nasohokanye hanze mu giturage, mbumugome, bumubandi, mbarwaserera, bumukinnyi w'amakarita, bumukinnyi w'amakofe, bumukinnyi w'umupira, bumukinnyi w'itabi. Bayiyeye baba we, ibintu biranga, ubuzima burananirana. Ariko umunsi umwe mbumusinzi, mbumuvumba, ikababwire ikintu Yesu yangoreye. Hari ibintu bitatu nshaka kubabwira mu nshamake byo Yesu yanduhuye. Icyambere kingo gikomeye, ndibuka nkumva nti amina, yanduhuye kuvumba. Niba hari umuntu wari ufite akaga umuvumba, muzi kuvumba, n'ukuvumba, nari muvumba, umuvumbyi. Ntonemeraga ko bazinywana, nta muntu wanywaga inzoga ntanyoyeho. Hari n'igihe nabonye inzoga ntazibuze, natahaga ntanyoye, nkumva baranseka. Namankaye, twabyitaga kumankara, namankaye. Hari umupimyi w'inzoga w'iwacu nakundaga, nuko ndagerwa zashize, nta atumva, ati ngizo babyitaga ibiduki, ati ngibyo ibiduki rebamo. Ndagira ndahengeza nsanga hasigaye mu rukoma rw'urwagwa, ariko ntararurya siko baranseka rwukanya. Ariko mfa kuruyora ndusiga ngino munsi y'ikoti, ngo nonaho ndanyura ngo banavuge ngo ubwo nagenje nte, ngo nananyoye kandi inyota yanyishe. Umunsi umwe rero mama arambwira ati hari akarimo uramfasha uyu munsi, ati turazinduka tugende. Ntindagiye rero ndagusize. Ngigera ku irembo iwacu ku muryango, nambutse mu nzu, ngeze ku muryango ku muhanda, ngura n'inzoga ibindi bitatu, abantu bikora ibindi bitatu by'inzoga. Baba we, subira ndi kwiruka, isuka nterera mu mfuruka, aho twitaga mu mfuruka. Ati mwana we, ati ntindaje ntabwo urantangaye. Izigiye hirya hangiye kuzikuzi nazinyoye tu, izi zo ndirirwa nzinyoye. Umushoferi twari duturanye nibwira ko zigiyeyo, ndazicunga muri metero nge, bona ziraharenze. Nubwo zigiye hirya yaho, titi, aho nibwiraga kwa konseye ziba ziraharenze. Zigiye kwande, ndazikuriki, byari byose bwo zitagiye kwa konseye, zigiye kwa mwarimu. Yes,
ti kwa mwarimu ziba zirahareba. Wazirenze kwa mwarimu. Ndacunga nibuka ko hirya hari undi muntu witwaga maître principal de zone nizigiye kwa zone. Tugeze kwa de zone ziba ziraharenze. Ubwo icari umurenge icyo bitaga secteur yacu yitwaga Kanyameheto kiba kirashize. Dutangira indi segiteri rero. Dutangira indi segiteri. Dutangira indi segiteri. Tugeze muri Nyarugina. Kwa konseye Makoco. Ubu rero ngiye kuvuga ibyo Pierre zirwo. Tugeze kwa konse. Ubu rero zigiye kwa konseye Makoco. Ntabwo ziraharenga rwose. Zigeze kwa Makoco. Ziba zirambutse. Ndayiwe zigiye hehe. Mva gucungiranya gusa abantu reba basigaye hirya. Ntabwo mbazi. Byari byose ariko ugeze mu masaha 3 ni hafa. Babinjiye mu kagezi kitwa Kazi. Babarakambutse, bambutse Kazi ndini hirya Kazi gatoya. Bisuka bagiye muri Susa. Reka mbabwire, tuba turangije cyari commune. Ntuye mu ya Kinigi. Dutangiye commune mu Kingo. Ndazinywa ariko. Ziri kubesha ndazinywa rwose. Izo ndazinywa. Naba mpombe. Noneho ntangira kumva kamera iri kumbwira ngo ninsubirira yaha barazinywera hari. Ntabwo byashoboka. Naba naruhiye ubusase. Tururira we ngabo umusozi wa Kibwa twawuranye. Ngabo Shingiro twayirangi tugera hitwa Rwinzavu turage. Reka nkubwire Pierre mbangeze kuri Nyirankona. Ntabwo izi nzoga ndazireka. Reka mbabwire nshuti zanjye. Tugeze aho ndeba ahantu hitwa mu Byangabo Musiyanje. Kaminuza ya Busogo hepfo ya Isayi Busogo Musiyanje. Ahari urusengero rwitwa Rubaka. Handu hirengeye cyane. Abikoreye ibibindi by'inzoga barananiwe. Ibikanu byahengamye. Mbona barahagaze. Umusaza urabashoroye acukura intereko zo baterekamo n'inkoni barururutsa batereka ibibindi hasi bararuhuka. Rero menya bikomeye. Izinda zinywande. Noneho negera wa musaza. Kamuzehe. Muzehe. Teka umwana wanje. Mugiye nkahehera. Ubu mugannye nkahe. Ati mwana wanje mfite inshuti nkunda yangiriye neza kera. Maze imyaka myinshi ntamusura nahagurukiye kuja kumusura. Ngiye izi nzoga ni izi nshuti yanje ngiye gusura mu mwanya wanje urahitwa Irega. Navuye muri commune Kinigi nambutse commune Mukingo nagomba gutagira commune Nkuri nkayirangiza ngatangira igice cya commune Karago nkakirangiza nkaja muri commune Mutura nkabona kunywa inzoga. Ndahagarara ndeba ibirometero nakoze. Ndavuga ndi umama aracibuka iyo nagiye. Niba hari ikintu cyarambujije amahoro mu buzima kuba umuvumba w'inzoga. Undi munsi ngiye ahantu zindukiye ahantu numva abagabo bari kujujura mu gikari mu gitondo kare ndi ubatangiye kunywa kare nigiye kubacakira ndayinywaho iyi niya kare ngeze muri rugo numva bari mu gikari bayinywereye mu gikari ndakata
ngikatira nta kuvuga ngo mwaramutse kugira ngo mbacakire batayihisha. Ngikatira iyo bariye bangubita amaso bati turatomboye we. Nsanga bari kuzirika imijisho y'ingobyi benda guheka kandi n'abantu batatu gusa. Uwa kane bari bamubuze bati nguyu yewe niba harabayeho igihe nagize umubabaro hagenda ndi gusenga amasengesho ntayazi n'uwo munsi yeba wowe urakoze ngaho tuterure noneho duterure tugende. Ayi umurwayi turamuhetse ngabo ku bitaro byahitwa muri Ayideri ku muganga witwaga Nuruse w'umusariyama. Tukimuhinguka nayo akimukubita amaso ati oya are mumujyane kwa padiri. Twagomba gufata ibirometero bisaga 12 kuva aho hitwa muri Ayideri Bisate tukaja hitwa muri Shingiro hasi kwa padiri. Turamanuka we yewe Pierre ngabo mu kidendezi turihereje hasi tugeze hasi munsi ya kibwa. Turongeye turakase tubirindukiye umugari twayirangije turakase tugiye kwa padiri. Padiri tugihingukayo arareba ati ati are muri hospital. Ayiwe Pierre we ngabo mu Gikoro nguwo mu Gataraga nguwo kaburimbo yose nguwo mu makoni ya Gataraga nguwo hitwa Kunzuki nguwo ku Kimonyi nguwo Yaounde nguwo mu mujyi hasi muri hospital. Twagezeyo urutugu rwakobotse ibikoba. Ayi tukuja turamwereza tuti nyabunda reka twereze mu ntoke tukanya turukwereza ubundi tukikorera ku mutwe. Mwese abarushe n'abaremerewe nimuze munsange ndabagenzande ndabaruhura mwemere kuba bagaragu banje munyigireho kuko ndumugwaneza mu mitima namwe muzabona uburuhukiro. He ningubwira ko naruhutse ntukishuke ngo ntabwo ari byo. Nararuhutse ndashima Yesu wanduhuye ubwibone. Buriya ugeze iwacu muri karakarere ikintu cambere bakubwira n'abakecuru bahari n'urungano rwanje baravuga ati uyu we rwose niba hari umuntu wihanye tukabyumva ni wewe. Wari umva turabizi neza ntacyo tutazi. Nari umwiboneka buhariwe ariko umunsi umwe nahuye n'akaga ntazibagirwa mu buzima. Nabwiye ko twambaye izitwa za domipate double pate tukaja kuri tuguro tuzivaho twambaye za regeza tuzivaho noneho tuzana za shimboke karaga pantaro gato cyane kuyambara nshuti yanje ntabwo wayambara guhagaze kenshi twayambaraga turyamye kuko kuyambara uhagaze se byashoboka washiragamo none ukaryama ukajura kururiramo rero ugakurura rwose kandi ukisonzoroza ugafunga igipesi nta guhina ukuguru. Ari inkweto twaguraga witwa uruvuga undi Ramazani zitwaga Kereza zagiraga akuma ku izuru no ku gitsinyuma kabengerana agakweto keza pe gaconze neza. Utwo dukweto rero zaguraga 7,200 icyo gihe 7,200 ubu ni nk'ibihumbi 72 n'isaha ya Murutima. Marutima yari isaha kabuhariwe ya zahabu inshinge zifite kinyoteri yatsa. Reka mabwire ndabyambaye nkubisemo n'agapira ka tashitash n'ingofero. Hari ubugofero twaguraga igoma bwitwaga Jean Pierre bwanditseho Jean Pierre hano kunduza ku rubaraza ariko busongoye imbere
nagakubisemo n'amataratara atarayangaya y'ubuhumyi, taratara nziza zitari z'ubuhumyi z'ubwirasi nakubisemo. Nizi zarangoye kuzambara kuko izambara nazihanye, izi nazambaye umuganga ati waratinze kuko byarangoye kuzambara, ngiye kugaruka muri kakaga kakera kugeza igihe amaso ngora ndemera ndebera urwaje ndambaye ndagiye rero nukugenda urambuye amaguru nta guhina. Twagomba gutaha ubukwe ku mukecuru wacu mama wacu wari muri shingiro, tugomba kuva iwacu mu Kinigi tukarenga Susa tukurira Kibwa umusozi muremure. Papa n'ubwirasi bwinshi kwibona turi kuzunguza Simbinga. Tuba tugeze muri Susa, muri Susan mbangiyemo abandi reba mbaye indabada bari kwigendera uko bashaka, maze isaha yo kurira ibigenzi te nukuzamuka noneho rero ndizuyeza ngaha barazamuka naje gukurura ngo mpine kata nkumva ni nguri gukurura urubaho biragenda biterera ko ntarasimbuka ngo ngwe hara hejuru biragenda bite, ariko ndanagenda tu ndashikama baragenda ntabwo sindasigara ndikwinywesha agatabi ngo bagire ngo nitabi ryangereje naho ndi ku rugamba. Geza aho rero mfata icyemezo ndahatana ngo ngende rwose ngo nurire, ngihatana na ya pantaro ngihatana nayo. Icyo numvishe ni kimwe, numvise ngo yaracitse iraturika. Reka nkubwire nari sani iraturika rwose ivamo amapantaraya ye baba we nayobewe isi ndimo, ntabwo nzi isi narimo uko yitwa. Nagiye kumva icyo numvise n'umukecuru wari wasigaye inyuma afite icenda yiteye yakenyeye n'ikindi yiteye cya kindi yiteye abarakivanyamo ari kureba ibyanyobeye aranjugugira ati kenyera mwana wa none se mba nihutiye kugikenyera, ariko se harya buriya wowe ukuri kubireba buriya umwenda wa Marira Hinda urawukenyeye na kreyo na marinete niba hari abantu bari kababwire inshuti zacu, ntabwo Yesu azaturuhura ibyo tutanyuzemo, ntabwo Yesu azaturuhura umuruho tutahuye nawo. Mwese abarushe n'abaremerewe nimuze munsange n'abagenzange, nababwira byinshi Yesu yanduhuye. Iconzi ni kimwe nuko nawe ufite ibyawe ukeneye ko Yesu akuruhura. Araduhamagara muri uyu mugoroba, wabyemera utabyemera urarushye, wabyumva utabyumva urarushye, ukeneye ko akuruhura. Araguhamagara muri uyu mugoroba, dore wararushye kandi byakuruhije ni byinshi, ngwino nsange ndakuruhura wemere ubu umugaragu wanje unyigireho. Yesu arakubwira ati ndi umugwa neza ndoroheje mu mutima, nawe uzumva uburuhukiro mu mutima wawe. Shuti, ubwo n'uburuhukiro bwa gatatu, abaruhutse muri ubu bwa gatatu niho bazaruhuka uburuhukiro bwa kane, aribwo bwa bundi buri mu Byahishuwe 21. Nuko rero bona ijuru rishanise jaha, ibyambere byari byashize hepfo. Imana noneho Imana izahanagura amarira yose ku maso, izaturana nabo, izaba Imana yawe. Nshuti nkunda, uburuhukiro bwa mbere n'uburuhukiro bw'Imana yaruhutse iraturarikira kubwinjiramo kubwa kwizera. Harega bura buruhukiro bw'isabato, isabato ni Yesu umwana w'Imana. Abaruhukiye mu munsi wa karindwi ntabwo turuhukiraho,
abantu benshi ibihumbi n'ibihumbi dufite baruhukira ku munsi wa karindwi, ntibaruhukira mu munsi wa karindwi. Dufite akaga, abantu benshi baruhukiraho ariko ntabwo baruhukiramo ngo bajyemo binjiremo basangemo nyir'uburuhukiro, abereke umutima we woroheje, abereke uburuhukiro nyaburuhukiro ngo baruhuke, kuko abaruhutse isabato nyakuri ni abaruhutse isabato iri muri Kristo. Umunsi wa karindwi bakaruhukiramo kuko Imana yaruhutse imirimo yayo. Abo ngabo nibo bazahabwa uburuhukiro bwa kane ubwa Yosuwa bwaratsinzwe. Uburuhukiro bwa kane nubwo Imana izongera kuruhukana n'abana bayo, noneho bazaruhukana by'iteka ryose. Muri uyu mugoroba araguhamagara nyir'uburuhukiro ngo ngwino umusangemo akuruhure, wemere kuba umugaragu we kandi umwigireho. Uriya w'umugwaneza kandi aroroheje mu mutima, kandi nawe uriyumvamo uburuhukiro mu mutima wawe. Ndabaza ngo ni bangahe muri mugoroba bashaka kwinjira mu buruhukiro bw'Imana ngo baruhukane na Yesu umwana w'Imana, kandi araturuhura, kandi araduhumuriza, kandi aradukomeza, kandi mwese mumwemere nk'umukiza wanyu kubwa Yesu umukiza wacu.